nakibona kumva ikintu cyabaye ndakivuga duhagaze ko tugiye gusiga ipfa kutwemeza ko ibyo tutareba kandi no kuduhamiriza ibyo twizera ipfa kutwemeza ko ibyo tutareba kandi no kuduhamiriza ibyo twizera n'ukuri kandi ibyo byiringiro iyo byuzuye mu mutima ko gusenga gukingura ijuru ko gusenga kugera n'ukuri kandi ibyo byiringiro iyo byuzuye mu mutima ko gusenga gukingura ijuru ko gusenga kugera kwizera niko kwatumye Sara akarinda kanacecuye
mbere igitabo cya mbere cy'umuhanuzi Samweli igice 15 turasoma duhereye ku murongo wa 32. Samweli 15:32 aravuze ngo, maze Samweli aravuga ati, nimunzanire hano Agagi umwami w'Abamaleki. Nuko Agagi aza aho ari akimbagira, aravuga ati, erega intorezo z'urupfu ziracitse. Samweli aravuga ati, nk'uko inkota yawe yahinduraga abagore impfusha, niko na nyoko azaba impfusha ku bandi bagore. Nuko Samweli atemagurira Agagi imbere y'Uwiteka i Gilgali. Bakira ijambo ry'Imana. Maze Samweli aravuga ati, nimunzanire hano Agagi umwami w'Abamaleki. Nuko Agagi aza aho ari akimbagira, aravuga ati, erega intorezo z'urupfu ziracitse. Samweli aravuga ati, nk'uko inkota yawe yahinduraga abagore impfusha, niko na nyoko azaba impfusha mu bandi bagore. Nuko Samweli atemagurira Agagi imbere y'Uwiteka i Gilgali. Hanyuma dusoreze mu gitabo cya Esiteri ibice 6 yere ku murongo wa mbere. Esiteri ibice 6 turahera ku murongo wa mbere. Haravuze ngo, iryo joro mwamaga ibitotsi, niko gutegeka ko bazana igitabo cy'umucurabwenge bagisomera umwami. Basanga byaranditswe yuko Moridekayi ari we wareze abagabo babiri bo mu nkone z'umwami zarindaga irembo, Bigitani na Tereshi, yuko bashakaga kwica umwami Ahasuwerusi. Umwami arabaza ati, mbese Moridekayi uwo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe bamwitura ibyo? Abagaragu b'umwami b'abahereza baramusubiza bati, ntacyo yahawe. Umwami arabaza ati, ninde uri mu rugo? Kandi ubwo Hamani yari ahagaze mu rugo rw'imbere ibwami, azanywe no kuvugana n'umwami ngo amusabe kumanika Moridekayi ku giti yamwiteguriye. Abagaragu b'umwami baramusubiza bati, Hamani niwe uri mu rugo. Umwami ati, naze. Nuko Hamani araza. Umwami aramubaza ati, umuntu umwami akunze kubaha yagirirwa ate? Hamani aribwira ati, hari umwami akunda kubaha kunduta. Hamani asubiza umwami ati, uwo umwami akunze kubaha bazana imyambaro y'ubwami umwami ajya yambara, n'ifarashi umwami agendaho itambirijwe ikamba ry'ubwami, maze iyo myambaro n'iyo farashi babihe umwe mu batware b'ubwami barusha abandi gukomera, bayambike uwo muntu umwami akunze kubaha, bamugendeshe mu nzira yo kumurwa ahetswe n'iyo farashi, barangururira imbere ye bati, uko niko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. Amen. Haleluya. Dushimira Imana itwemereye kuba muri uyu mwanya, muri iki gitondo, umugisha ukomeye tugize wo kuboneka imbere y'Imana. Hanyuma nitwa Jean Paul Mutabazi, ni umukristo wa hano, ni umugabo ufite madamu n'abana 3. Turashimira Imana ikiri mu ruhande rwacu. Haleluya. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, gusenga k'umukiranutsi kujya gutera Imana gusohoza imigambi yayo. Haleluya. Gusenga k'umukiranutsi kujya gutuma Imana isohoza imigambi yayo, cyangwa se gusenga k'umukiranutsi kumugirira umumaro, ariko n'Imana ikabiprofitiramo gukora icyo yagambiye. Amen. Haleluya. Amen. Iyo umukiranutsi yakiranutse agasenga Imana,
n'Imana nayo ibigiramo inyungu. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya igaragaza umugabo witwa Moridekayi yakoze ikintu gikomeye cyane. Igihe kimwe ngo yaburiye umwami wari ukomeye, wari uyoboye ibihugu 127. uyu mwami witwa Ahasuwerusi yari ayoboye ibihugu 127. hanyuma umunsi umwe agiye mu kazi, kuko Moridekayi yari umwe mu basirikare barinda ku irembo ry'ubwami. Twagereranya wenda n'abajepe muri kino gihe barinda mu ibwami murabyumva. hanyuma aza gukora igikorwa gikomeye, ariko mbere y'uko aburira umwami hari igikorwa yari yarakoze cyari kumugirira umumaro mu buryo bufatika, kuko niwe wari warareze umukobwa wavuyemo umwamikazi ariwe witwa Esiteri. Niwe wari waramureze rero, kuko nta babyeyi yari afite, cyane ko bari abanyagano mu gihugu cy'i Babuloni. Bibiliya rero igaragaza ko Esiteri yabaye umwamikazi mu bintu bitari bushoboke, ariko kubera ko Moridekayi yubahaga Imana asenga, ngo abwira Esiteri, aramubwira ngo nshingiye kuri disipurine nagutoje, nshingiye no ku bwiza Imana yaguhaye, ndabona ugomba kuzaba umwamikazi. Haleluya. hanyuma yari afite ubwiza bumwemerera kuba umwamikazi, ariko yari afite imbogamizi itaramwemereraga kuba umwamikazi, ariyo ngiye kubabwira. Kugira ngo umuntu abe umwamikazi cyangwa se abe misi mu gihugu runaka, biba bisaba ko agomba kuba afite ubwenegihugu bw'icyo gihugu. Bivuze ngo murabizi ko hano mu Rwanda natwe tugira ibya Misi Rwanda, sinzi niba bikibaho, ariko murabizi ko Misi Rwanda ari umukobwa watoranijwe muri benshi, bakagira ibyo bashingiraho wenda ku mashuri afite, mu buryo ashobora gutsinda interiviyu. hanyuma Esiteri nawe yagombaga kuba umwamikazi biciye muri izo kondisiyo nyinshi. Yagombaga kugaragariza umwami ko ashoboye gutsindira ubwamikazi, ariko nyuma y'ibyo byose yagombaga kuba umwenegihugu. Rero ibindi byose Esiteri yari abyujuje, ubwiza n'ikinyabupfura, wenda n'amashuri n'ibyagenderwagaho, ariko kimwe cyari kumutsinda ni uko atari gutsinda interiviyu, kuko atari umwenegihugu. Iyo bahaza imyirondoro y'aho akomoka, n'aho yavutse, n'uburyo yavutsemo, n'ababyeyi baho bakomoka, ntabwo ari umwamikazi. Ariko kubera amasengesho, haleluya, Moridekayi aramubwira ngo humura, ibindi bizamini byose uzabikora, ariko nugera ku kizamini cy'amavuko cyo ntuzagire icyo ugisobanuraho, Imana yacu dusenga izagusobanura. hanyuma Esiteri ibindi bizamini byose arabitsinda. Bigeze ku kizamini cyo gusobanura amavu n'amavuko ye, icyo ngicyo baragitaruka. Abandi bakobwa barabikoze, ariko Esiteri we ntiyabikora, kuko iyo bigaragara aho avuka n'abamubyaye n'igihugu yavukiyemo, ntiyari umwamikazi. Gusenga rero bijya byica n'iperereza, bikagira ibyo byirengagiza mu bwujuje. Amasengesho akagutambutsa utari gutambuka, hanyuma yishimye cyane. Hanyuma amaze kuba umwamikazi, byari bibaye amahirwe akomeye ya Moridekayi. Yagombaga guhindurirwa ubuzima, yagombaga guhindurirwa akazi, kuko yiswe sebukwe w'umwami. Nta bandi babyeyi Esiteri yari afite, ni Moridekayi yari afite. hanyuma nuko Moridekayi yari umujepe, aba ku irembo, none akaba abaye sebukwe w'umwami. Ubwo byari bisobanuye ubuzima bwa Moridekayi bugiye kugira gute? Bugiye guhinduka. Rimwe na rimwe hari igihe dusenga tukabona nta cyahindutse, ariko mu isi y'umwuka hari ibyahindutse. Moridekayi ngo Esiteri ntiyamwibuka. Esiteri ntiyasanga umwami amubwira ati, nubwo ubona ndi hano, ariko mfite umubyeyi wandeze yitwa Moridekayi, ni umwe mu basirikare wenda baba ku irembo, ngo agire uburyo ari buhabwe icyubahiro nk'umuntu wareze umwamikazi. Ngo Esiteri arabyirengagiza, yibera iyo ngiyo mu gikari nyine
bamwitaho nk'umwamikazi ariko ntiyibuka se wabo wamwese. Ibyo ngibyo bituma Moridekayi aguma ku irembo kandi bitari bikwiriye, ariko arihangana aravuga ngo uko biri kose icyo nagombaga gukora naragikoze, nubwo nta shimwe nabona, ariko niguze ibwami dufite umuntu watuvugira byabaye ngombwa. Hanyuma mu minsi mikeya haza gutorwa uwitwa Hamani, ariko mbere y'uko Hamani atorwa ngo Moridekayi agiye ku kazi nk'ibisanzwe ngo aza gukubitana n'abagabo babiri, umwe yitwaga Bigitani undi yitwa Tereshi, ngo bari abasirikare b'inkone nabo babana ku irembo, ngo bakore inama yo kwica umwami Ahasuwerusi. Ngo Moridekayi iyo nama arayumva, hanyuma aburira umwami aramubwira ngo mwami nyagasani wirinde mu bagabo dukorana, abagabo babiri numvise bakugambaniye barashaka kukwica, ni abagabo babiri b'inkone Bigitani na Tereshi. ngo umwami agenzura ayo makuru asanga ko kubwo bugambanyi bwari bwakozwe, hanyuma umwami nabwo ntiyamwibuka. yaguze amahirwe ya mbere yo kuba atibutswe na Esiteri yareze, agira n'amahirwe yo kwigerera ubwami, nibuze ngo arebe ko yahindurirwa ubuzima nk'umuntu wakoze ibikorwa by'indashyikirwa. ngo ariko nabwo umwami aramwirengagiza, akiza ubugingo bw'umwami, ariko umwami ntiyabitekerezaho cyane ngo agire igihembo amuha. hari igihe ubura amahirwe ya mbere ukabura n'aya kabiri, ariko iyo uba imbere y'Imana usenga hari amahirwe yandi Imana iba ifite kuko. Bibiliya igaragaza iki? muri aya mahirwe abiri akomeye Moridekayi yabuze, ngo haza kwiba uwitwa Hamani, ngo yari umugaba w'ingabo muri 127. umwami aramutoranya amuha ubutware bwose, aramubwira ngo mu 127 icyo uzajya utegeka kizajya kiba. amwegurira igihugu cyose ku bijyanye n'umutekano w'igihugu. ngo hanyuma uyu Hamani ngo yumva ibyo umwami amuhaye ntibihagije. ubwabyo kuba Hamani yari jenerali mu 127 byari icyubahiro gikomeye. kwitwa umuntu uhagarariye igisirikare mu 127 byari icyubahiro gihagije, ku buryo atari bukeneye kubwira abantu ngo mupfukamire mu nyubahe. kuba ari
rwandiko imbwiye Mose ngo yandika yuko izarimbura abamaleki, twabonye yuko uwitwa Sawuli yagiye kurimbura abamaleki, ngo ariko agira amarangamutima, ngo ararokora ibintu by'inyamibwa. Haleluya. Hanyuma amaze kurokora ibintu by'inyamibwa, ngo yarokoye n'umwami w'icyo gihugu witwa Agagi, nawe ngo aramurokora aramuzana. Igihe Sawuli yazanaga Agagi mu bintu byababaje Imana, ntabwo yamuzanye nk'umuntu aje kwica, ngo ahubwo yamuzanye amuha amasezerano y'amahoro, aramubwira ngo humura n'ijya uyoboye igihugu ntacyo nzagutwara. Amaze kubwira Agagi ko ntacyo azamutwara, Agagi aramubwira ngo niba nkugiriyeho umugisha, wanyemerera na mama akarokoka, wanyemerera n'umugore wanjye akabaho. Hanyuma ngo arokora Agagi, arokora n'urubyaro rwa Agagi. Hanyuma Bibiliya ijambo twasomye ngo akimara kumurokora, ngo yaje yamuhaye amasezerano y'amahoro ko ntacyo ari kumutware. Hanyuma igihe yahuraga na Samweli amubajije ibyo yakoze, amubwira ko byabaye amahoro, ariko ngo aza gutamazwa n'ibyo yazanye, n'inka yazanye n'intama ngo bitamira rimwe. Aramubwira ngo uko wabwiye ko ibintu byose wabikoze neza, aya majwi ndi kumva uko gutamatama numva mu matwi yanjye no kwica. Aramubwira ngo nabyo ntubyiteho, ni ibitambo abantu bazanye ngo tubitambire Uwiteka Imana yawe. Aramubwira ngo ntabwo ari byiza ko wakwishima, Imana yakwishimira ibitambo, ahubwo yakwishimira ko bari kumwumvira. Hanyuma ibyo ntabwo byatumye yikosora, ngo nibuze yica umwami yazanye, yakomeje kumuhumuriza amubwira ngo humura. Hanyuma Samweli ahamagaza Agagi, aravuga ngo nimunzanire Agagi umwami w'abamaleki, niko twasoma. Hanyuma uyu mwami w'abamaleki ngo yaje akimbagira, siko twasoma ngo yaje akimbagira. Urumva umuntu uje gupfa ntabwo azakimbagira, ntabwo ngo yaje akimbagira gusa, ngo ahubwo yaje avuga n'amagambo y'agasuzuguro, avuga ngo reka intorezo z'urupfu ziracitse. Mama aravuga ngo intorezo z'urupfu ziracitse, ni nk'aho kuvuga ati wowe Samweli ntacyo uri buntware, Sawuli twabivuganye, mu bantu ari bwice njyewe ntabwo ndimo. Ariko Samweli aramubwira ngo bamubwire, nk'uko inkota yawe yahinduraga abagore y'imfusha, niko na nyoko azaba imfusha mu bandi bagore. Ndagira ngo mbabaze, iyo Bibiliya ivuze ngo niko na nyoko azaba, aba akiriho cyangwa aba yarapfuye? abakiriho ariko bakiriho Azaba, uvuze ngo umuntu uzaba aracyagize gute? Aracyari. Hanyuma byari bisobanuye ngo Agagi hari abe barokotse, harimo na nyina, bagomba kumva bakuru yuko yagize gute? Yapfuye. Muri bano barokotse rero nibo Hamani yavutse. Mu barokotse inkota ya Sawuli niho Hamani yakomoka. Akimara kwiga kuri Moridekayi yasanze ari Umuyuda, ahita yibuka ko Abayuda aribo bamugize imfubyi, aribo bishe sogokuruza wabo witwa Agagi. Nimusoma igitabo cya Esiteri bazakubwira ko ari Hamani w'Umwagagi. Iyo Bibiliya ivuze ngo ni Hamani w'Umwagagi, bisobanuye ngo ni Hamani ukomoka mu gisekuruza cy'umwami witwa Agagi, ariwe twabonye. Akimara kubona Moridekayi ko ari Umuyuda rero, ahita avuga ati kumbe ubu ni bwa bwoko bwaturimbuye, ubu ni bwa bwoko bwishe bene wacu bukica na sogokuruza wacu Agagi. Aravuga ngo Imana yabo yashatse kuturimbura ngo hadasigara n'umwe, none Imana yabo yarahushije. Icyo Imana yabo itakoze ni njyewe ugiye kugikora. Reka mbabwire, mu kutumvira Imana bijya bigira ingaruka ikomeye cyane no ku bwoko bw'Imana, bikagira n'ingaruka ku miryango yabo. Abayuda bari bagiye gupfa bivanganye na Sawuli warokoye umwami Agagi, akarokora n'umuryango we. Ni ukuvuga ngo Moridekayi yahise apanga kwica Abayuda bose, ariko agendeye ku cyo Imana yashatse kugira ngo irimbure abamaleki bashire nk'uko yari yarabivuze. Hanyuma uyu Hamani ahita avuga ubwo Imana yabo yashatse kuturimbura, reka nanjye ne kurimbura umwe, ahubwo nanjye barimbure bose nk'uko Imana yabo yashatse kuturimbura. Nicyo cyatumye ngo afata ifeza n'izahabu abishyira umwami, aramubwira ngo Nyagasani, nubwo umutekano ari wose, ariko dufite imbogamizi. Harimo ubwoko bwatataniye mu bihugu yabora, ubwo bwoko
ugenda ubakoresha icyo ushaka. Ngo aragenda yandika urwandiko, yandika ko ku itariki 16 z'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, yandika yuko abayuda bose bagomba kuzapfa ntihasigare n'umwe. Hanyuma ashyira umwami ngo ateraho kashe, arabyemeza. Moridekayi rero agiye ku kazi mu gitondo, akubitana n'icyapa cyanditse ngo abayuda kuri 13 z'ukwa 12 bazaba bapfuye ntihazasigara n'umwe. Ngo yibuka ko aribo
byinshi tukananirwa ngaho ibaze none abayuda baba basenze bafite n'itariki yo kugira gute yo gupfa tujya dusenga tukanyuzamo tukanaryama ariko abayuda ntabwo bari buryame barasengaga babona utangiye bakagutoza akavuga ati uretse sha utaduteza agacuruke kwa 10 na kangahe 10 na gatatu twabaye amasengesho bayasenze nta mikino bafite nta muntu uri kunengeka bafite wowe uri kunengeka kuri 10 na gatatu dufite urupfu hanyuma abayuda ngo morote Estera ageze imbere y'umwami ngo umwami wo kugira ngo babone ko Estera yarabitse ngo ahubwo amubona n'ubwiza butagize ikindi cyaka kuba Estera yaragiye kureba umwami atamutumyeho hari itegeko ryari ripfuye ariko kubera amasengesho y'abayuda ngo umwami ntiyabona ko Estera yishe amategeko ngo ahubwo abona ko se yakugiye ngo amutunga inkoni aravuga ko amutunga inkoni y'izo byabisobanura murakiza ngo arangije bagihura ngo kubera ubwiza bw'amasengesho bwari bumuriho ngo yahise yinjira mu mwuka wo gutanga ntabwo Estera yigeze asaba umwami ahubwo umwami akibona Estera we yahise yiyumvamo gutanga aramubwira ngo nguhe iki ko numva ndi mu mavuta yo gutanga nguhe iki mwamikazi ntacyo amusabye ariko kubera amasengesho yuriwe we ahita yiyumvamo kugira gute kumuhera aramubwira ngo mbwira guhenda kimwe cya kabiri cy'igihugu cyawe baramubwira ngo nta kindi nagusaba uretse gutegura inkera ugategura igitaramo ugatumira na Hamani w'umwagaji akazaza muri icyo gitaramo hanyuma nkazavuga icyo nshaka kuvuga umwami ngo ashingiye ku bwiza ufite ntabwo igitaramo tugishyira kera icyo umwamikazi ashaka kigomba gukorwa ngo ahita atanga itangazo ariko mugende mubwire Hamani gahunda zihagarike ku mugoroba dufite igitaramo wanyemereye ugategura inkera hanyuma na Hamani nawe akazongera akagaruka muri iyo nkera akaba ariko nzavuga icyo nshaka kuvuga ngo Estera kugira ngo basabe mu mahirwe abonye ngo arabisubika asaba ko bategura indi nkera ngo ariko muri iyo nkera ngo Hamani yayivanyemo ikintu cyitwa confidence n'icyizere aravuga ati urwego ngezeho ruri hejuru ngeze ku rwego umwami n'umwamikazi bantumaho tugasangira tugatarama uwa batatu barbatubona Moridekayi noneho ubwo yabonye n'amatangazo ko kuri 13 azabapfuye ubu sinongera kumwinginga ndi gusanga ahubwo we yanegereje apfukamye ategereje yuko nyuraho kugira ngo nsabe imbabazi kumbe Moridekayi n'abayuda kubera amasengesho basenze babaye barashize amahirwe yabo kuri Esteri baravuga Esteri niba dutegereje hano kiri niba intsinzi yacu iherereye nitumenya ko atapfuye tukamenya ko Esteri ari muzima biri butubere ikimenyetso cy'uko Imana yumvise gusenga amakuru ashushe rero bari bafite nuko Esteri atari yapfuye ahubwo umwami yari yamuteguriye iki igitaramo bituma Moridekayi n'abayuda bavuga ati igipimo cy'agasuzuguro kuri Hamani tukizamure kuko Imana iri mu ruhande rwacu Hamani aciyeho yasanze Moridekayi yahagaze bwuma none haramusuzuma kuko Hamani yazaga yegera Moridekayi ngo niko igitinyiro cy'amasengesho ya Moridekayi ngo cyatinyishaga Hamani kuko Hamani yazaga yegera Moridekayi ngo niko ubwoba bwabaga bwinshi ngo yageze mu rugo yahamutse ngo yanga kurya umugore we aramubwira ati wabaye iki ngo mubwira bamubwira nabi umugore avuga ati umukomando utashye kurya ntabwo twararana mu nzu ngo buke bajya guhamagara abakomando bagenzi muze muravuga bajya sinzi uko abaye yatashye yariye karungu hanyuma bamugira inama avuga ati niki cyatumye urugo rwose ruhungabana Hamani wabaye aravuga ngo nta kintu byose bimariye nkibona Moridekayi uri kwirengera baramubwira ati tuza gake ntufite ibiti by'ubuye ntufite abagaragu n'amashoka ati biraha ntiwasabye abayuda bose ngo bapfa kuri 13 ntitwabonye amatangazo ati niko ko bazaba none se wasabye umwami avanse mu gihe aho kugira ngo abayuda mu gihe bazahindukira
ukaba umanitse Moridekayi ukorewe. Iyo nama barayishima, bashinga igiti. Bagishinga igiti ijuru riba ryakira. Uyu mugabo ni wowe yatabaye, uyu mugabo ni wowe yakijije. Twebwe twari kwidumukiza tukajya guhera uwagiriye neza Imana. Wowe nyiri ubwite ntacyo wigeze utubwira wageneye uwagukijije. Urumva ibyo bintu twari kubyivanga. Umwami ati sibyo, niba uri mu rugo ngo mutume basanga Moridekayi yizihiwe mu gitondo aje gusaba Hamani, yizihiwe mu gitondo aje gusaba Moridekayi ngo amumanike ku giti. Ngo bakingurire bavuga tubonye Hamani ari muri hano. Umwami aravuga ngo nimuhamagara se. Aramubaza ngo Hamani ni igitekerezo byashaje. Umuntu umwami akunze kubaha tumukorere iki? Ngo Hamani aravuga ngo hari umwami akunze kubaha kunduta. Ngo ashaka ikintu Hamani atarakorerwa. Ngo asanga yirirwa asaba icyubahiro yarakibuze. Aravuga ngo ndamutse nambaye imyenda y'umwami nkicara ku ifarashi y'umwami bakandirimbira umujyi wose, icyo cyubahiro cyaza gutuma na Moridekayi agira gute apfukama ku neza. Aravuga ngo bazane imyambaro umwami ajya yambara, bazane ifarashi umwami agendaho, bayitambirizeho ikamba, barebe umwami batware umwami barusha abandi gukomera, bajye imbere y'uwo muntu bamuririmbire mu mujyi wose w'ishushani. Bavuga ko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. Hallelujah. Hallelujah. Gutambagizwa kwa Moridekayi byarangiye bivuyemo ikintu kidasanzwe, kuko yavuye kumutambagiza ageze iwe mu rugo yari yasaraye. Umugore yaherutse umugabo agiye mu gitondo mugiye muri nibature avuga ati reka mushireho karacyayi mu mukanya arabaje. Ategereza ko umugabo ataha saa yine arahera, ategereza ko umugabo ataha ku mugoroba arahera. Ngo abone umugabo atashe igicu yasara. Aramubaza ati sheri bimeze gute ko twagutagereje tugakuba? Ndamubwira ati nshyuye yatega ko wavuye hano uvuga neza se aka kanya usarayo. Aramubwira ati byihore, ka kagabo mwancuza ngo gashingire igiti mvuye kumutambagiza umujyi wose muri bimwe. Kumva izo ndirimbo ni wowe wazitera unatirigera, ni wowe warurimo wantora unatirigera, urimo wantorera Moridekayi umuririmbira unatirigera. Aramubwira ngo uko kuvanye nawe ubwo watangiye gucoborera imbere y'Abayuda, ntabakinishije abanyamasengesho bagubwe neza, ntabakinishije Abayuda bagubwe neza. Aramubwira ngo mbabwire ubwo watangiye gucobora no kuko witegura kugira gute ubwo ari kuvuga ngo ni mu bibi byo niriye.
ugahomba bizinesi yawe ukajya hasi, wagera mu rugo ubona akakubwira ati ariko ibintu ubamo ni ibi. Akavuga ati ntabwo nari narakubwiye, ibyo bintu wabyishoragamo. Uhita ukomereka kurushaho, kuko umugore w'umuntu aba ari umuntu umuhumuriza umutima n'igihe yagize gute yakomeretse. Ariko Hamani umugore we yaramubwiye kuva mu bwite ubwo watangiye guconga, witegura no gucuruza. Hamani aravuga ati reka njye kuryama, ndumva umugore we nawe ari ibibazo. Aramubwira ati uryame, kimara amasaha y'inkera yagize gute yageze. Mwibuke ko rero munyera Esiteri inkera barayimura bayishyira ejo. Ubwo yagombaga kuva gutambagiza Moridekayi akagaruka na hehe no kumwe. Nta mwanya abonye wo kuruhuka, nta mwanya wo kurya abonye, ahita amubwira ati sibuka dore wakererewe inkera. Ngo ajya mu nkera yibwira ko ari hano ngo nari gutabara. Ageze mu nkera asanga Imana yahamutegerereje na byose yatarebye. Abasiteri bameze igitaramo kigeze agatora bati Esiteri haguruka uvuga ikibazo cyawe ntiwongera kubisubika. Esiteri aravuga ati ntabwo mbisubika mwana, ahubwo nagusaba ku mutwe wawe. Umwami ati si umutwe wawe. Aramubwira ati umutwe wanjye Hamani uri ngwino watugambaniye Abayuda twese ngo. Harimo rero umugaragu wa Hamani ngo ahita yinjira adakomanza yahagera. Umwami aravuga ati ngaho wowe se kandi winjiye hano uhawe nande kare. Undi aramubwira ati mwami byanyanze mu nda numvaga ntari burane ndabikubwiye. Bigenze gute? Aramubwira ati hari ikintu cyabaye muri uyu muntu. Undi ati ni iki? Aramubwira ngo uyu mugabo witwa Hamani ubona hano niwe wagambaniye Moridekayi wakuburiye akagukiza urupfu, yagushingiye n'igiti cya mikono 50. Umujyi wose uri kukibona, harabura gato ngo mumanike. Umwami ati se urabeshya, icyo giti kirahari wakibona? Ati nakibona. Umva ikintu cyabaye, ndakivuga duhagaze ko tugiye gusiga. Haleluya. Umva ikintu cyabaye, ngo umwami yabwiye yahise atanga itegeko. Urumva umwami yari ari kwibaza uburyo yakiza umwamikazi atari kubona impamvu. None impamvu irabonetse, bigaragaye ko Hamani yagambaniye Moridekayi wamuburiye. Bigaragaye ko ariwe wagambaniye Abayuda. Abayuda nta cyaha bafite. Ni ukuvuga ngo ni nayo mpamvu buriya Dariyo, umwami Dariyo yifuzaga gukiza Daniyeli, ariko ashaka ingingo yatuma amukiza kuko yari yabisinyiye arayimuha. Hagombaga kuboneka abantu bagaragaza ko Daniyeli yagambaniye. Umwami nawe kugira ngo akize Abayuda hagombaga kuboneka ko hari uwagambaniye. Icyo cyaha rero cyari kimaze gufata Hamani ko ariwe wagambaniye. Umva ikintu cyabaye mu gice cya Kenya ku murongo wa mbere haravuga ngo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, ngo nibwo itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohoka. Ngo niwo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha. Ngo ariko birahinduka, Abayuda bariho bagira ububasha ku banzi babo. Umwami yahise atanga itegeko aravuga ngo ku nzandiko zanditswe, ariko muramurikiye, ku nzandiko zanditswe yuko Abayuda bazapfa kuri 13. Izo nzandiko nimuzikureho, nimuzirekereho, ibyanditswemo byose bigumeho, ariko muhurire mu izina Abayuda ryo murisibe. Nimurangiza mwandikemo izina Abamaleki. Muribuka ko Imana yavuze ngo nzarimbura Abamaleki bibagirane muba munsi y'ijuru hose. Abamaleki barokotse rero kugira ngo batazacika. Buri muntu wese wavugaga bamwongeraho akazina k'umwami Agagi. Bagavuga ni Manuweli w'Umwagagi, ni Korodina w'Umwagagi, ni Kanaka w'Umwagagi. Umwami ahita atanga itegeko aravuga ngo mu Bayuda ibyo bagombaga gukorerwa byose kuri 13 iyo tariki ntihinduke, n'urupfu bagombaga gupfa ntibihinduke, ariko mukure mu izina ryabo, muri murangiza mushyire mu izina ry'iki ry'Abamaleki. Haleluya. Mu gusenga k'umukiranutsi Imana igisohoreza nk'umugambi wayo. Gutotezwa kwa Hamani byatumye Imana yihimura ku banzi bayo bari bararokotse bacitse ku icumu rya Sawuli. Uyu munsi nibwo abarokotse inkota ya Sawuli niwo munsi bapfiriyeho, birarangira. Imana ishimwe. Reka turambure ibiganza byacu dusenge Imana. Imana yakurwanirira.
birashoboka wowe senga Imana uyisabe ibihe byiza by'ubusabane bw'amasengesho, uyisabe kuyubaha no kuyubahisha kugira ngo uzagire uruhare mu iterambere ry'Imana ishaka gukora, kugira ngo mu byo Imana ishaka gukora yihimura ku badayimoni uzabigiremo uruhare. Ukuvuga ngo gutabarwa kw'Abayuda byatumye Imana iporofita kurimbura abanzi babo. Ugusenga kw'abanyamasengesho byatumye Imana yihimura ku banzi ku byo yari yaragambiriye kera. Bivuze ngo iyo dusenze neza bijya bigirira n'umumaro bene wacu. Iyo twasenze Imana neza bijya bigirira umumaro n'igihugu, bijya bigirira umumaro n'abo duhuje imyizerere. Urakoze Mwami Yesu, tugushimira ijambo ryawe, tukajya natwe turakumvise. Uri Imana igira neza, uri Imana y'imbabazi. Turagushimiye, turagusaba imbaraga, turagusaba kubana nawe, turagusaba ibihe by'amasengesho, turagusaba ibihe byo gukiranuka, kugira ngo Mwami uzaza kurengera itorero, tuzaba imbarutso y'amajyambere, tuzaba imbarutso y'ubutabazi. Uri mwene data, tuzaba imbarutso y'ubutabazi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Tuzagira uruhare mu gutabarwa kwacu, tuzagira uruhare mu gutabarwa kw'Abayuda. Moridekayi yagize uruhare mu gutabarwa kw'Abayuda. Moridekayi yagize uruhare kugira ngo Abayuda bakire, kuko yabaye imbere yawe, natwe turi imbere yawe. Tugirire ubuntu, turagushimiye mu izina rya Yesu, amen. Dusengera abana bacu yatabaye Abayuda n'ubu biracyatabara, yatsindiye isoko ryo gutabara rera. Abana bacu tubereke Imana, bazakure mu biganza by'Imana, bazakure bakorera Imana, bamurikire Imana. Imana izabiteho, izabagirire neza, izabane nabo mu gihe tugezemo cy'iminsi ya nyuma. Imana ibarebe, Imana ibiteho kandi barwanirire. Imana yacu uri Imana iherekera bose, uri umutabazi mwiza, uri umurengezi wacu. Urazirikana uzabana n'abantu banjye batugowe ntabwo ujya wibagirwa amasezerano ari guteka Imana twese. Uraririmbira ukarinda isezerano bakurisohoje umugisha uburyo wabitse isezerano
kandi ko umurimo w'Imana kandi tubone gushyigikira umurimo w'Imana
cyane irya mbere ritangira saa kumi n'igice irya kabiri rigeza saa yine n'igice irya gatatu rigeza hanyuma tugakurikiza amateraniro y'abatsinda ndetse n'igiheka abashyitsi rero muza kugerane ijambo ry'Imana igihe Imana ikabategurira imiryango kandi rya cyumweru kizaba ari icyumweru itorero ryateguye amasengesho nawumvisha uburyo Imana yateguriye abayuda uburyo yabarwaniriye numva ndakomeye mu kwizera numva nta na kimwe cyaduhangara mureke Imana tuyikomere amashyi barashoboye kuko twakurikiye Imana irarwana ikanesha umukozi w'Imana tumutuka ibiganza umugisha korali zacu zari bature ijwi ry'impanda korali Shalom korali wera mwaradufashije mu murimo w'Imana kandi twungutse byinshi haba mu ijambo ry'Imana haba mu ndirimbo mwaturirimbye Imana ibamugisha cyane mwarakoze tuzasubira rero kiriya cyumweru nacyo muzaza twongere dusangira ijambo ry'Imana abakristo twese twabonetse mu nzu y'Imana Imana iduhanurisha mu izina rya Yesu Kristo amen. Hanyuma ijambo ry'Imana twumvishe ejo ndetse n'iry'uyu munsi aho kugira ngo dutinde mu zindi nkuru kuri YouTube twasangawe n'ibyigisho kuri YouTube kiraba gihari mu masaa ijambo ry'Imana ejo bunyonyo yigishije rirahari ntugatinde ku nkuru zidafite umumaro wo buryo gutinda ijambo ry'Imana mwaza rero kurikurikira ibya binyonyo ndetse n'iby'uyu munsi rirahari Imana yacu ishimwe reka tugeze ubu rero dusenge Imana dushimire Imana yabanye natwe Imana yaturinze yatwimana ikaturwanirira ndetse tuyishimire n'ijambo ry'Imana twumvise Imana yacu Imana nziza wagize neza iki cyumweru cyose twarakubonye bariho tukubwira ngo hari imisozi iri imbere yacu ariko twigana kugira ngo mwikureho kandi twabibonesheje amaso yacu mwami nta gikuba cyacitse haba mu miryango yacu haba hano tuzinduka tuzi imbere yawe wabanye natwe uratugaburira twimana watugiriye neza mu buryo bukomeye tugaburira ijambo ryawe ridukomeza kandi turangishije icyumweru cyose tubikomeye kuko twiringiye Imana ishobora byose dutashye tubwira imisozi ngo wa musozi we wari imbere yacu ukurweho shinguka utabwe mu nyanja twabwiye imisozi buri wese yarigiye kuri imisozi kandi Imana warumvise niyo mpamvu natwe dufite ibyiringiro kuko ibyari imisozi imbere yacu bikuweho yatabaye abayuda igatabara Moridekayi ku irembo ry'ubwami igahishira Esiteri mpaka umugambi w'Imana usohoye iyo turayizeye kandi n'inyembaraga turamushimiye dushobora byose ngaho bana natwe uyu munsi wa none hari abafite ubukwe Uwiteka Imana ubane nabo bafite ingendo zitandukanye hirya no hino gendane natwe kandi utugirire neza kiriya cyumweru nacyo uzabane natwe uzadufashe uzaturwanirire tuzaboneke mu materaniro mu gitondo n'aya nimugoroba urakoze turagushimiye ubuntu bw'Imana no gufashwa no kuyobora n'umwuka wera ubane natwe twese mu izina rya Yesu mubwiye ngo amen. Imana ibamugisha cyane.